Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu hagaragaye umurambo mu murenge wa Gatsatani mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ni umugabo witwa Emmanuel Mbarubukeye ukomoka mu kagari ka Ruhango ni mu murenge wa Gisozi naho ni mu karere ka Gasabo. Uyu mugabo nyakwigendera abonetse imbere y'igipangu cyangwa se imbere y'umuryango w'umuvuzi gakondo aba bazwi nk'abapfumu aho byavugwaga ko yaguye mu maboko ye. Abaturage batuye mu Gatsata bakaba batangaje ko bigayitse ko umuntu arwara akihutira mu bavuzi gakondo. Inkuru nta mukano mu muhanda hari umudamu wagenda gusungusa ucuruza gataro nyine. Naravuga ati hari umuntu warugiye kwivuza ahantu ku mukecuru ngo ni abakarani bawe bamufite ngo baraza bahita barambika imbere y'umuryango noneho ngo bahita birukanka ngo baragenda. Niyo makuru numvise ngo bahita birukanka baragenda. Ubwo noneho ndavuga ati ndabona bahagaze hano reka ndebe. Ubwo rero mpanyuze nyine nanjye nta makuru yafatika umuntu afite. Oyagiye ntabwo najya ku muvuzi gakondo nabanza nkajya kwa muganga. Muganga niwe ufite ubushobozi bwo gusuzuma akamenya indwara ufite kubera ibizami aba yagukoreye akamenya uburyo yakuvura. Ibyiza ni ukujya kwa muganga niyo inama nagira n'abandi bose. Uburwayi bwe rero njye nabumenye ejo saa kumi n'imwe n'igice ubwo yambwiraga yuko yumva atameze neza. Arambwira ngo aratashye agiye arambwira ngo ngaho genda nanjye nisoza akazi mu kanya ndahita niga kamutonze murebe ngewe ukuntu meze. Nagerageje gusoza akazi mpita mfata kamutonze ndagenda njya kumureba ngeze mu rugo bose bimeze bite ati ni sawa cyangwa bamuhango bamurangiye amakara yakoze aranywa ese mushakira ikintu cyo kugira ati nta kintu nshaka we yirange nanjye nagize imbaraga nk'iyo ushaka ibyo gutereka nkabyihorera hamagara umujyanama w'ubuzima namufite muri telefone aranywa nishaka mu buryo nabona inshyushyu nagiye gushaka inshyushyu tundi ari kumwe tugenda nta kibazo inshyushyu ndayimuzanira ndarimo haranywa maze kunywa arambwira ati ndumva ndubutse nta kibazo. Ariko mu ijoro ryose ubona ko yabuze amahoro afunga telefone ye bigeze mu rukera nabwo ko afunga telefone madamu akaba azi ko urwaye bimeze bite wayifunguye aba arayifunguye ubwo ibitare ubwo bamaze kuyifungura ahamagara madamu we madamu aramubwira ati ese ngiye kwa muganga cyangwa ngiye kureba wa mukecuru wo mu rubonabona. Madamu we nibwo amubwiye ngo najye kureba umukecuru wo mu rubonabona akara mu maso ariborosa afata amafaranga arasohoka afata moto azi nahangaha. Ubwo nanjye nakora iki nakarabye maze gukaraba mfata moto nanjye nza mu kazi ndavuga ntabwo nakora akazi ntaramenya umuntu ugiye kureba aho yivuriza akamuhamagara nimero ye oya ngende umutekinisiye ampagariye nimero ye nitabwa n'umuntu ntazi numva ijwi ntago ari irye. Uwo muntu yihutiye kumbwira ese uwo muntu wanyu uko arembeye ku nzira bimeze gute. Nibwo yahisemo imubaza ese aherereye he ati tega uze ku rusengero rwa Rehoboti ati umuntu waruje kureba ati byarangiye ese ari ati hindukira urebe inyuma yawe nsanga bari hano muri kino gipangu cya hano haruguru niko kuhagera nsanga umuntu yashizemo umwuka. Ku ruhande rw'uyu mukecuru usanzwe ari umuvuzi gakondo akaba yavuze ko uyu muntu ngo atamuzi ndetse ngo atanamuguye mu maboko ahubwo nawe ko umurambo yawuhanze no kumugera. Ndavuganye ibi ntabyo reka ndurere kuvura ariko ku buryo nk'umuturanyi atazanye yambaza ati ku kintu nzi ngo ndebe ikintu namumara nk'uwari uzi ko navuraga rwose nari mbizi kuko ari umwuga w'ababyeyi banjye. Ubwo rero ntabwo nkibikwa ko simbashije izo navuraga cyane indwara nabashaga n'iy'igicuri. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Bwana Iyamuremye Francois akaba yavuze ko uyu mugabo koko umurambo we wabonetse mu nzira ibyo we avuga ko bitari bikwiriye dore ko ngo n'abantu batakagombye kwivuza muri ubu buryo. Amakuru twe dufite ari uko yaguye mu maboko y'umuvuzi gakondo. Amakuru twamenye ni uko umuturage witwa Emmanuel Mbarubukeye wari utuye Gisozi muri Ruhango batubwira ko aguye mu nzira tuje dusanga koko niko byagenze
aho yararwaye nkuko babanaga bitubwiraga ariko akaba yambwiye ko agiye kwivuza rero mu kwivuza kwe yambwira ko agiye kwivuza ku muntu uvura bya Kinyarwanda ntabwo rero yari yakagezeyo yapfuye akigendera ku muryango w'uwo muturage wagombye kwivuza ntabwo abyemerera avuga ko yigeze guhabwa amahugurwa ya nyine ko yafasha abana mu buryo bwo kuba yavura cyane ababyeyi iryo kubura gakondo ntabwo tubizi kandi ntabwo byemera ntabwo twabihamye hakurikiye hiki gikurikiye no gutabaza umuryango ukaza ariko akajyanwa no kwa muganga bagasuzuma tukamenya icyamushye cyaricyo nubwo butumwe mwagenera abaturage bashobora kumva ko barwaye mbere yo kujya kwa mu bigondera buzima bakaba bakwiringira ko bashobora kuvurwa na gakondo icyo kirumvikana ntabwo gakondo ariyo ingenzi ko ntabwo gusuzuma baba bafite nuko bagana ibigondera buzima cyangwa nama ubutari ibyo bafite kuri bashu kubavura turabashimira cyane akaba yakomeje asaba abaturage muri rusange kurushaho kwirinda kwivuza magendu cyangwa se kujya mu bavuzi ba gihanga ahubwo ko ngo bakagombye kugana ubuvuzi buzwi nk'ibigo nderabuzima amaposte de sante n'ibindi bitandukanye nk'ibitaro ni inkuru ya Remingabo nziza mu ijwi rya Selesa na Yurusha amaboko BTN TV muretse manzi muretse manzi Ntabwo gutanga aho muri uriya wayibatanze
kuri nta gashuduka nkabona bankubise nka karinki kigatsa niya sana aho tuko tambuka yeje ubundi wari bakoranye yeje ubundi yakaruruma yo saa 12 Ako djira ko ta ko ken ko ten ko ti djume